iyo bavuze ubukungu bushingiye ku bumenyi, dore icyo baba bavuze. Kuba ushobora kuba utaragiye mu mashuri asanzwe, ariko ukabasha gufata amahugurwa n'ubundi bumenyingiro butuma ujya mu kazi, ukinjiza amafaranga azamura igipimo cy'ubukungu bwawe ku giti cyawe n'ubw'igihugu. Kuba udatunzwe gusa n'ingufu karemano wavukanye, ahubwo ukaba utunzwe n'ubumenyi wungutse umaze kugera kuri iyi si. Kugira ubukungu bushingiye ku bumenyi ni ukugira umusaruro ukomoka ku kuba abantu barahimbye imirimo kubera ubumenyi bahawe. Kuba u Rwanda rurimo gushobora kugera ku ntego rwihaye yo kuzamura ubukungu bushingiye ku bumenyi, ni uko hatejwe imbere uburezi butanga ubumenyingiro. Ubumenyingiro, rimwe mu mashuri arimo kugira uruhare rukomeye muri ibi, ryitwa Technical School of Kigali, ITS. Aba bigisha ubukerarugendo, imicungire n'imikorere y'amahoteli ndetse n'ikoranabuhanga rya mudasobwa. Aba ntabwo bagusezeranya kuziga utavunitse, ahubwo bagusezeranya kuzamenya neza ibyo wiga kubera ko bafite abarimu b'abahanga kandi bafite ubunararibonye. Ntabwo bagusezeranya kuzaguhesha akazi mu Rwanda, ahubwo bagusezeranya kuzabona akazi ariho hose mu isi kubera ko ni ishuri mpuzamahanga. Ntabwo bagusezeranya kuzagutungira agatoki ahari ibigo byo kwimenyererezamo umwuga, ahubwo bagusezeranya kuzagufata akaboko bakakugeza kuri ibyo bigo. International Technical School of Kigali ntabwo ariyo yavumbuye uburezi, nta nubwo ariyo yavumbuye ubumenyingiro, ahubwo icyo bavumbuye ni ugukura umusaruro muri ubwo burezi kuri wowe ubwawe no ku gihugu. Kugira ngo numara kwiga uzaba ufite ubushobozi bwo gukorera hariho hose mu isi, iri shuri ritanga ubumenyingiro mu bumenyi n'ikoranabuhanga rijyana abanyeshuri baryo mu ngendo shuri hanze y'igihugu. Aba banafite gahunda yo gufasha abanyeshuri babaye indashyikirwa mu gutsinda kubona akazi mu bigo bitandukanye. Ntabwo babigisha ku gahanga gusa, ibi binyura mu mikoranire bafitanye n'ibigo mpuzamahanga. Ni ishuri rikorera mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera i Gasogi, ni ku muhanda KK nimero ya 3. Abakorera ahangaha intambara yabo ya buri munsi ni ukurema ubumenyi n'ubuhanga. Wahanyarukira mu masaha y'akazi cyangwa ugahamagara kuri 0786 76 46 34, bakagushyira ku rutonde rw'abanyeshuri bazahiga muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2019. Uku ni ukuri buri wese ubishatse yamenya ku buryo bumworoheye. Umunyeshuri wize muri ITS abasha guhatana ku isoko mpuzamahanga. Red Blue JD.